Urakaza neza mu isi ya web3, urakaza neza mu isi ya digital, mu isi ya cryptocurrency, by'umwihariko most welcome kuri YouTube channel yacu. Hari crypto project 17 negeze kubereka mu minsi yashize, ariko harimo 7 twakoze. Izo 7 twakoze zirimo Glace, zirimo Ruby, zirimo Mira, zirimo Pi, zirimo Source Value, zirimo Node Pay. Nubwo ubu ngubu yahagaze nta kintu turi gukora, dutegereje announcement bazaduha, cyo kimwe na Alchain wallet buriya nayo turategereje, dutegereje update. Ariko izo ni project 7 nandi kukubwira nyine muri zira 17 mfite ku rutonde nababwiye. Hari izindi 10 byibuze nkwiye gukora ibishoboka byose tukazagera mu matariki 15 twara zitangiye. Niyo mpamvu duhereye kuri iyi ngiyi rero, n'izindi zigiye gukurikiraho nizo video ngiye gukora kenshi cyane gashoboka. Iyi tugiye guheraho yitwa Bee Network. Bee Network abantu benshi bamaze imyaka myinshi bari kuyimayininga. Ushobora kuba atari ubwa mbere uyumvisha ukaba unayimayininga se cyangwa unazi umuntu uyimayininga. Gusa icyo ukwiye kumenya nuko iyi Bee Network nayo ifite potential yo kuzatanga amafaranga. Izo ni skills nakuye muri Divari of DeFi Newbies. Hanyuma ikintu uri buze gukora, uraza gukoresha link nasize muri videos description box. Iyo ukanze kuri link iri munsi ya video ugera kuri iyi page, barakubwira ngo ngwino ukore iyi copy ya invitation code. Uraza kuyibona yanditseho Eldad niki. Uyikorera copy like this one, bakakubwira ngo copied, ukaza kuri OK, ugahita uza hano kuri Play Store. Niba ufite iPhone uraza hano kuri Apple Store. Iyi ngiyi iyi APK ni ya Android, ariko nta mpamvu kuko official app ya Bee Network iri kuri Play Store. Okay, urahita uza hano kuri Play Store rero. Niba ufite Android phone, ukimara gukoraho barahita bakudirectinga kuri Play Store, uze udownloading cyangwa se ukore install y'iyi Bee Network app. Ifite MBs 62 ntago ari nona, nubwo ahanini cyane. Dukoze kuri install, tugiye gutegereza iyi Bee Network ibe installed neza cyane. Bee Network app ikimara kuba installed successfully, turaza hano kuri play. Okay, nukuza hano kuri play, haragaragara tugakoraho, igahita itangira gufunguka. Niba uri mushya hano, kanda kuri subscribe, iyi video uyihe like kugira ngo ibiganiro tubafasha kugenda tubategurira bijye bibageraho neza cyane. Ibiganiro bikwigisha uburyo cyangwa biguha skills zagufasha kuba urubyiruko ruri mu isi ya digital neza cyane. Hanyuma tugiye kuza hano kuri sign up, the world's largest web3 alternative platform. Uraza hano kuri sign up, hanyuma ngiye gukoresha ubu buryo bwa Google. Hano mo hagati niho nkoze, unkurikire tujyane step by step. Nibyo byihuta nyine kujya gushyiramo email, ushyiramo na password, ibyo biragorana bigatuma na video biba ndende. Ngiye gukoresha iyi email address yanjye, ni selecting. Nawe uzahitamo email ushaka gukoresha. Ngiye mfitemo email nyinshi, niyo mpamvu mise mwimwe. Hanyuma mwibuke hari referral code twakoreye copied, hano bari kuyidusaba. Nutayikoresha ibyo ngibyo bizatuma utabona welcome bonus. Turakoraho umwanya turekure tubone ijambo paste, dukore kuri paste, tuza hano kuri complete. Okay, nidukora kuri complete turahita tugera hano, baduha welcome balance ya token cyangwa point 88. Iyi ngiyi iba ari advertisement, ubu kwiye kuza kuri kano kantu kagakubo cyangwa ka X. Hanyuma ushobora kuza kuri kano kantu, okay, ugakanda kuri kano kantu like this one, uhita ureba advertisement. Bagomba kwamamaza kugira ngo nyine nabo bakorera amafaranga, kuko
nabo baba bagomba kuzayaduhaho. Iyi advertisement nta kintu ukwiye kuyikoraho uretse gutegereza ukaza kuri kano gakubo cyangwa ukareba aho iyo advertisement bayifungira ukayiclosing. Iyanjye ifungirwa hano hejuru, ndetse n'iyi iba ari advertisement. Uri kubona ko Mexica iba yabishyuye nayo, tugategereza tukabona kano gakubo cyangwa ahandi bafungira iyo ad ukayiclosinga. Iyo umaze kuyiclosinga hano bari kutubwira ngo ni ibintu bya stake, katuze kuri claim ibi ngibi ariko gusa nta kintu twa claiming, ariko uri kubona ko iyi Bee Network ifite uburyo bwa staking. Hanyuma hano twatangiye mining, tuzagaruka ku munsi w'ejo. Sinzi niba iyi Bee Network ifite aho ihuriye na Honeybee. Jewe nyine ni research zanjye nari narakoze, sinumva ko iyi project yaba ari strong bitewe nuko nabonye imeze nk'iyindi yitwa Honeygate murayizi, ariko iyi Bee Network ifite potential. Hanyuma uri kubona ko hano harimo ibintu byinshi cyane, ariko ndagira ngo ngusobanurire ko tugiye kureba by'umwihariko ibintu bibiri by'ingenzi usabwa gukora nonaha. Ibindi tuzagenda tubireba muri update. Mbere na mbere uri kubona ko hano hari home, hari wallet, hari play, hari AI ndetse na explorer. Hano hejuru hari settings. Reka dukirike kuri settings. Ikintu cya mbere ukwiye gukora, ariko ntago kiri muri bya bintu bibiri nababwiye by'ingenzi tugiye kureba, ukwiye kuba followinga kuri social network platform zabo zirimo Telegram, X, Facebook, Discord, LinkedIn, kugira ngo ujye ubona update. Ibingibi ntago babiguhembera kuba followinga kuri izi mbuga nkoranyambaga zabo, gusa we bigufasha kumenya amakuru update n'ibyo usabwa gukora. Iyo uri gukora project bisaba ko uhanga ijisho kuri ba nyir'umushinga kugira ngo update yose batanze ujye uyimenya, cyangwa se ugakanda kuri subscribe hano kuko tubakorera follow up. Ikintu cya mbere rero, ubwo mwibuke ko twaje hano kuri settings, tukaza hano kuri invitation code. Iyo uje kuri invitation code, mbere na mbere uri kubona ko iyo utumiye umuntu umwe baguha 25% by'ibyo abonye. Tugiye kuza hano kuri invitation code kuko bari kutubwira ngo not set. Hanyuma iyo uje usettinga invitation code yawe, urugero nshobora kuyita L.1. Naza hano kuri complete kuko bari kutubwira ariko ngo from 4 to 20 characters. Username may contain letters and numbers. Username cannot contain special character and emoji. This is your personal username and invitation code. It's important and cannot be changed after setting. Bari kukubwira ko iyi referral code ariyo iba username yawe, ikaba igomba kugira imibare ndetse n'inyuguti, ariko nikwiye kugira emojis cyangwa special characters. Ndetse iyi ngiyi ntago uba ukwiye kuyihindura, uba ukwiye gucekinga ko wayikoze neza kuko ntago uba wemerewe kuzongera kuyihindura. Iyanjye niyi nayicekinze neza, ngiye kuza hano kuri complete turebe niba itarakoreshejwe n'undi muntu. Uri kubona ko hano nta muntu wayikoresheje, bahise bayima handle yanjye cyangwa username yanjye ari nayo invitation code ni @L.1. Ndaza kuyigusigira muri videos description box cyangwa byose na link. Ukanze kuri link ubona ko babanza kugusaba gukora copy ya invitation code. Iki ni ikintu cya mbere muri bya bintu bibiri nababwiye, ni ugusettinga invitation code yawe. Ikindi kintu cya kabiri no kuza hano kuri kano ka kabiri, kano ka option ka kabiri kariho wallet, ugahita uza kuri create wallet ukazamura. Uri kubona ko iyo bimeze gutya urazamura, iyo uzamuye ari nako usoma ibingibi amategeko n'amabwiriza, uhita uza hano kuri
accept, hanyuma bakagusaba gushyiramo password ndetse ukanayisubiramo. Reka nshyiremo password ndetse nyisubiremo. Nyimara gusetinga password nkayisubiramo, mpita nza hano kuri confirm, nkategereza bakambwira ngo Bee Network would like to use a biometric functionality. You can protect your asset by verifying biometric information. Ndaza hano kuri allowed, birumvikana. Hanyuma nyimara gukora kuri allowed, mpita nsetinga my biometric, nyine no gushyiraho fingerprint, nyine birumvikana. Nyimara gushyiraho fingerprint neza cyane, uri kubona ko hano turi kuri blockchain, ariko hano hari na dex. Ibyo tuzabireba muri update. Reka tugaruke hano kuri blockchain, tugaruke hano kuri Crit wallet turebe. Uri kubona ko nibyo wallet yacu tuba twayikreye nubwo batatweretse ibintu bya 12 cyangwa 24 seed phrases, ariko twakoresheje our biometric ndetse na password yacu. Ubwo niko babikora nyine, ntago baguha ibintu bya 24 seed phrase cyangwa se pass phrase cyangwa 12. Hanyuma iyo uje hano kuri iyi option ya AI ukayiklikaho, bakwereka ko ushobora kuba wakora ibintu bitandukanye wifashishije AI. Harimo nka AI translator, AI encyclopedia, harimo MBTI analyst cyangwa se zodiac analyst. Hari ibintu byinshi ushobora gukora wifashishije AI. Iyi project inafitemo AI, birumvikana ko iri mu isi ya Web3 neza cyane. Ushobora no kuza hano kuri Explorer ukaba wareba ibiciro bya crypto coin zigiye zitandukanye. Hanyuma reka tugaruke hano kuri home, tugaruke hano kuri settings. Nituza kuri settings, uri kubona ko iyo ushaka gutumira umuntu ukora copy yiyi invitation code yawe ukaba wayimuha, cyangwa se ukaza hano kuri invite now. Nubundi bakwereka ko ushobora kuba wakora copy ya invitation code yawe ukayihereza umuntu, hanyuma akadownloadinga iyi Bee Network kuri Play Store akaza gukoresha ya invitation code yawe. Iyo uzamuye ukaza hano kuri earning team, ubona ko twebwe nta muntu turatumira, uyu nguyu ni uwanumiye uri muri iyi team yanjye. Hanyuma iyo tuzamuye nanone tukaza hano kuri account and security, ubona ko ushobora kuba wabindingaho phone number yawe, email yawe, Facebook, Google Wallet, Discord, Telegram cyangwa X. Ibi nabyo ukwiye kubikora kugira ngo babone ko account yawe ari umuntu atari robo. Ni ibintu byumvikana. Hanyuma iyo tuje ku kantu gakurikira ariko KYC verification, uri kubona ko bari kutubwira ngo next round is coming soon. Hano ubu ukwiye gutegereza baba bazakora iyindi round, nawe ukazisanga mugakora KYC. Hanyuma ngire ngo ni ibingibi guys, ni ibingibi, ndakeka nta kindi kintu tutarebye. Uramutse ufite ikibazo, icyifuzo, igitekerezo, waheza kunyandikira kuri WhatsApp. Ndasiga nimero zanjye muri video description box. Naho ubundi ni ukujya ugatapinga hano buri munsi, nk'uko tumayininga Pi, nk'uko tumayininga za Ruby cyangwa za Mira network. Nahaweho gukora ibishoboka ukagerageza uburyo wazamura balance yawe, dore ko abantu benshi bamaze igihe bari kumayininga iyi Bee Network, ariko nta makuru ya listing cyangwa se ya airdrop baratangaza bivuge ko ntago tujoininze mu gihe kibi. Ikintu cya mbere uba ukwiye gukora ni ukujya umayininga neza, ugafata good position, ugakora neza ibintu sobanukiwe. Nk'ubu iyi Bee Network nyikoze nzi ko ari project ifite gahunda cyo kimwe n'izindi turi
kubategurira tugiye kubagezaho. Naha mukanya rero kanda kuri subscribe iyi video uyihe like, ndagukunda cyane. Ciao ciao.